Murakaza neza kuri Telemontagne. Ibintu bitari amafaranga abakobwa babanza kureba ku musore. Iyi ni Telemontagne. Kanda subscribe ubundi ubane natwe, ntukajye ucikwa n'ibiganiro bigiye bitandukanye tukugezaho. Menya ibintu 7 bitari amafaranga abakobwa babanza kureba ku basore babatse urukundo cyangwa se bagiye kubatereta. Ubusanzwe iyo umusore akunze umukobwa akamwaka urukundo, hari byinshi umukobwa abanza kumugenzuraho akareba niba abyujuje kugira ngo bakundane. Muri iki gihe kandi bizwi ko abakobwa benshi bakunze kubanza kureba niba umusore afite amafaranga mbere yo kumuha urukundo. Urubuga Electrema rwatangaje ko nubwo abenshi mu bakobwa babanza kwirebera niba umusore afite amafaranga, gusa ngo hari n'ibindi bintu bareba mbere yo gufata umwanzuro wo gukundana nabo. Dore bimwe rero mu byo twaguteguriye nka Telemontagne 7 abakobwa bakunda kubanza kureba. Imiterere y'umubiri wawe. Imiterere y'umubiri wawe ibivuze ikintu kinini kuri wowe. Abakobwa n'abagore benshi bakunda umusore wubatse umubiri, bityo rero iyo muhuye yitaho kureba ibiro byawe ndetse n'ingano yawe uko ugaragara. 2. Isura. Iki ni igice abakobwa bakunda kwitaho. Iyo abonye ufite mu maso hakurura atangira kukwiyumvamo, kabone nubwo waba ukiri muto muto. Iyo abonye ufite mu maso hagaragara nabi cyangwa se hatameze neza kwiyumvamo biva kure. Mu bintu yita ku kureba harimo mu maso hawe, ubwanwa, amaso, umusatsi hamwe n'umunwa. 3. Uko ugaragara. Hano umukobwa areba uko wifata, uko ukora mu musatsi wawe, imigaragarire yawe muri rusange. Hano kandi n'imyambarire nayo ayitaho cyane. Icyizere. Ukivuga ijambo rya mbere riba rihagije guhita icyizere wifitiye kigaragara. Buri mukobwa akururwa cyane n'icyizere yakubonyemo mukibonana bwa mbere. Iyo abonye utiyizeye biragoye ko yakwemerera urukundo. 5. Ibiganiro. Igihe utangira ibiganiro ngo abyiyumvemo, kukwiyumvamo biba biri kure kabone nubwo yaba yanyuzwe na bimwe byavuzwe ruguru. Nta mukobwa wifuza gukundana n'umuntu utabasha kuryoshya ikiganiro. Ibyo ukora usabwa kubikora neza ku buryo igihe cyose ahora kwifuza. 6. Gusetsa. Abakobwa bakunda umuntu ubaganiriza akishima bagaseka. Igihe ugira rero ibiganiro ushobora kumusetsa, biroroshye kwigarurira umutima we. 7. Inseko. Uburyo useka kuri we abona koko niba ari umwizerwa cyangwa uri indyarya. Iyo akubonamo ko wakwizerwa byoroha kukwiyegurira akagukunda ntacyo yikanga. Wowe wibwira ko umukobwa cyangwa se umugore afata igihe kinini akwitaho, siko bimeze, ahubwo atangira bwa mbere mugihura nibwo atangira kwiyumvamo. Ibi rero byafasha umusore ugiye kwinjira cyangwa se ugiye gushaka umubano nuko yakwitwara imbere y'umukobwa yabengutse. Iyi ni Telemontagne. Kanda subscribe ubundi ukomeze kubana natwe umunsi ku munsi. Ni Valens Nzabonimana, ndabashimiye.